Haleluya. Turaganira ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu amahitamo nsigaranye. Amen. Ubundi abantu basigaranye Yesu wenyine nk'amahitamo nibo bantu basenga. Haleluya. Iyo umuntu agifite andi mahitamo, iyo umuntu agifite izindi nzira kubikora neza, akabikora, akabigerageza byose, byarangira agahindukirira Yesu. Nabonye iyo Yesu ari we mahitamo dusigaranye yonyine ku kibazo runaka, kuri domaine runaka, mu by'ukuri bidutera gusenga neza. Amen. Haleluya. Ajya nemera tukagera aho ngaho, aho ariyo mahitamo yonyine dusigaranye, kugira ngo nyine tumushake n'umutima wacu wose n'imbaraga zacu zose, tutagifite andi mahitamo. Amen. Ubundi bidukundiye nk'abana b'Imana, agahora ari we utubereye amahitamo, ntabwo twagera aho ngaho. Haleluya. Buri gihe akaba ari we tubanza, akaba ari we tugisha inama mbere, akaba ari we dushaka mbere. Nibaza ko umuntu atagera aho ngaho. Ariko ukuntu turemye, turabanza tugashakisha izindi nzira zose, zamara kwanga, twazigerageza byanze, noneho tugahindukirira Yesu. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Kubara igice 14, umurongo wa 3 tugeze ku murongo wa 4. Kubara ibice 14. Umurongo wa 3 n'uwa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo Uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inyota n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Baravugana bati twishyirireho umugaba dusubire muri Egiputa. Haleluya. Ngo Uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Baravugana bati hagati yabo, ubwo bwoko bwose, ba bantu bari bazanye raporo y'incamugongo n'abandi bantu bose bari bayihawe uretse Kalebu na Yosuwa. Haleluya. Ngo baravugana bati twishyirireho umugaba dusubire muri Egiputa. Amen. Haleluya. Aba bantu ahantu bari bagifite andi mahirwe yo gusubira muri Egiputa. Nubwo yari amahirwe Imana itabifuriza, Yesu ashimwe cyane. Ariko bo bashyize ku munzani w'ubwenge bwabo, bumva inkuru babwiwe, kuko bari boherejwe gutata muri kiriya gihugu bendaga kujyanwamo n'Imana cy'i Kanani. Babonye hariyo amoko akomeye, babonye hariyo umudugudu wubakishijwe urusika rw'amabuye rukomeye cyane batabasha gusenya. Babonye hari ibintu binini bibereka ko Imana ishobora kuba yarababeshye. Haleluya. Bahakanye raporo ya Kalebu na Yosuwa, bari bavuze ngo reka niba Imana itwishimira reka tuzamuke, bari abantu tuzabamanyagura nk'imitsima. Hanyuma ngo abo bantu batera hejuru, bavuza induru cyane, baravuga ati ibyo bintu ntabwo bishoboka, bariya bantu ntabwo twababasha. Nimureke ubwo Mose, ubwo bano bagabo bamara amaje ku Gikanani, mureke twebwe twishakire umugaba, twisubirire muri Egiputa kuko tubona ari byo bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abasoma Bibiliya tuzi neza amaherezo y'aba bantu. Hari ahantu Imana yavuze ngo nzakora ku buzima bwanyu, nzakora ibyo mwavugiye mu matwi yanjye. Yesu ashimwe cyane. Mwibuka ko bari bavuze ngo abana bacu bazaba iminyago, ntabwo tuzagerayo, tuzagwa muri ubu butayu. Imana iravuga ngo ibyo mwavugiye mu matwi yanjye nibyo nzasohoza ku buzima bwanyu. Ni ukuvuga ngo abagabo bose bari bavuze ngo twishyireho umugaba dusubire muri Egiputa, bose nta n'umwe wigeze yinjira i Kanani. Yesu ashimwe cyane. I Kanani hinjiyemo Yosuwa na Kalebu n'abantu bavukiye mu butayu, batazi amakuru y'ibyo Imana yari yarakoze mu buzima bwabo. Haleluya. Iyo umuntu rero agifite andi mahitamo, akenshi ntabwo agera i Kanani. Akenshi atinda azenguruka mu butayu, akenshi atinda agishakisha izindi nzira izo arizo zose. Haleluya. Abantu rero bagera i Kanani ni abantu bagize Yesu nk'amahitamo yonyine bafite. Kubera ko iyo Yesu twamugize amahitamo yonyine dufite, ni ukuri dusengana imbaraga nyinshi cyane. Haleluya. Ikintu cyose dusabye gukora, kuko nta yindi shwa, kuko nta yandi mahitamo, turagikora. Niyo dusabye kwizera ibintu bisa nk'ubusazi mu maso y'abantu, turabikora. Haleluya. Kubera ko nta yandi mahitamo tuba dufite. Aba bagabo rero tumaze kubona bo baribwiye ngo reka twishyireho undi mugaba utandukanye n'aba bagabo barimo batubwira ibyo ku Gikanani, hanyuma dushakishe indi nzira yasubira muri Egiputa. Bibagirwa ko no kuva muri Egiputa hari inyanja itukura yari yarabanje gucikamo kabiri. Yesu ashimwe cyane. Iyo Satani arimo yoshya ubwenge bwawe, iyo arimo Akuganiriza, kuko araganira, haleluya, aganira n'ubwenge bwacu. Iyo arimo akuganiriza, akwibagiza ibibazo n'ingorane wari ufite muri Egiputa, haleluya, akakwereka ko ku Gikanani ari byo byoroshye cyane, akakwibutsa ibyiza byose wari waraboneye muri Egiputa, nk'uko yibukije bano bantu. Igihe kimwe bigeze kuvuga ngo bakumbuye ibitunguru, bakumbuye ibintu byose byiza babonaga muri Egiputa, bakibagirwa umuruho bari bafite, haleluya. Icyatumye Imana ibatabara, Imana yaravuze ngo: "Numvise gutaka k'ubwoko bwanjye barimo batakishwa, barimo banihishwa n'uburetwa Farawo yabashyizeho." Icyo Satani rero akora, akwibagiza umuruho wo muri Egiputa, Yesu ashimwe cyane, akakwibagiza umuniho, akakwibagiza umubabaro waho no kubura amahoro ko kuba mu byaha. Niko aba bantu bari bameze, ukibuka gusa ibyiza, haleluya. Abantu benshi muri urugendo rw'agakiza, hari ubwo agera ahantu hagati akavuga ngo: "Ariko se ko mbona bigoye kuruta ibyo nari nibereyemo igihe ntari nagakijijwe?" Haleluya. Bigeze kuvuga mwene ayo magambo, Yesu ashimwe cyane. Benshi bijya bitugeraho, ariko icyo Satani aba yakoze ni ukukwibagiza umuruho wo muri Egiputa, ni ukukwibagiza imvune n'uburetwa Farawo yari yarashyize ku buzima bwawe, ukibuka gusa utuntu dutoya tw'uduhendo tw'ibyaha waboneyeyo. Aba bantu rero, kuko bari bagifite andi mahirwe, ntabwo bigeze bagera i Kanani. Haleluya, haleluya. Turimo twinjira mu cyumweru cyo gusenga. Ndifuza ko winjira mu bihe byo gusenga Yesu ari kubereye amahitamo yonyine ufite. Nicyo gihe uzavuga ngo: "Nubwo inzara indiye, ariko ndibwiyirize." Haleluya. Umuntu udafite Yesu nk'amahitamo wenyine aravuga ngo: "Reka ngo si ibyo byo kwiyiriza, ubuse ni ngombwa? Ese ubu ntabwo yanyumva ntarinze no kwiyiriza?" Haleluya. Ariko abazi ko Yesu ababereye amahitamo yonyine, iyo bavuze kwiyiriza bariyiriza, iyo bavuze igikorwa cy'ubuhanuzi baragikora, iyo bavuze gutera umusozi barabikora, haleluya, kuko nta yandi mahitamo baba bagifite. Ikintu cyose bumvise Yesu yakorana nabo, bakinjiramo neza. Ndifuza ko tuzasengana n'umuntu ufite Yesu nk'amahitamo yonyine, haleluya, kandi birakora. Yesu ashimwe. Wa mugore tubona muri Mariko ibice 5, umurongo wa 26, reka dusome 26 kugeza kuri 28. Wa mugore wavaga amaraso. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko 5, 26 kugeza kuri 28. Bibiliya iratubwira ngo ababazwa n'abavuzi cyane benshi, bagerageza kumukiza, bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemu, ariko ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara. 27, yumvise ibya Yesu, araza aca mu bantu, amuturuka inyuma, akora ku mwenda we. 28, kuko yari yibwiye ati: "Ninkora imyenda ye gusa ndakira." Haleluya. Uyu mugore yabanje kugerageresha amafaranga, uko biriya yatubwiye ngo bamumarisha ibintu byose abitangamo ingemu. Ni ukuvuga ngo yatanze amafaranga yose yose ararangira, agerageza ubwenge bw'abaganga birarangira, Yesu ashimwe cyane, agerageza ahari amakuru yose yari yarabwiwe n'abantu bamubwira ngo ugiye ibunaka, abaganga bahariya bo baragerageza cyane, nk'uko natwe bajya batubwira ayo makuru, Yesu ashimwe cyane. Hari igihe babwira ati: "Nyaruka ugere muri Faisal birakunda," bakongera bakubwira ngo: "Hindukira gatoya mu muryango wegeranya amafaranga ujye mu Buhinde urebe ko byakunda," bakakubwira ibintu byose. Uyu mugore nawe mu gihe cye yari yaragerageje abaganga bose b'abahanga, ndetse ngo atanga ibyo yari atunze byose birashira. Haleluya. Ni ukuvuga ngo umuryango we, abamukunda, baregeranije byose ntibyagira igisubizo, Yesu ashimwe cyane, ngo bagerageza kumukiza ariko biranga, amen, ngo ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Bagerageje byose. Iyo dusanga Yesu tuzi ko twagerageje byose, tumusanga neza. Iyo dusanga Yesu tugifite andi mahitamo, tugera hagati mu rugendo tukongera tugakata, nkavuga ngo: "Reka ngerageze no kwa mama Rugamba, reka ngerageze no kwa mama Hortense ndebe ko byakunda, reka ngerageze no kwa uncle, no kwa auntie, no ku muturanyi, no kuri boss." Bigatuma dukora za va-et-vient, tugenda twongera tugaruka, kuko tuba dufite abandi bantu tutaratelefona ngo nabo twumve icyo batubwira, Yesu ashimwe cyane. Iyo umuntu agifite abantu bo kugisha inama, amara umunsi umwe asenga, akongera agatelefona akagisha inama. Ariko iyo yagishije inama abantu bose bashobokaga bikanga, haleluya, usigara utegereje kuri Yesu wenyine. Uyu mugore igihe yazaga gushaka Yesu, yari yaragerageje byose byaranze, haleluya, bituma amakuru yumvise yuko Yesu akiza amubyarira umumaro, amen. Ngo yumva inkuru z'uko hari umugabo ushobora gukiza. Amafaranga yari yarashize, nta yandi mahitamo yari afite, ajya gushaka Yesu yibwira ngo: "Ahari aho ninkora ku mwenda we ndakira." Haleluya. Niyo mpamvu uyu mugore yakoze kuri Yesu, imbaraga zikamuvamo. Abandi bantu babyiga Yesu, Yesu imbaraga ntizimuvemo. Nidusenga mu cyumweru gitaha, haleluya, uzasenge Yesu nk'aho ariyo mahitamo yonyine ufite. Ntuzumve inzara, ntuzumve imvune, ntuzumve ibitotsi, uzashake Yesu nk'aho aribwo bwanyu bugiye kumutabaza. Haleluya! Nicyo gihe Yesu azamanuka akagira ikintu akora mu buzima bwawe. Imana yacu itugirire neza. Amen, haleluya. Ibi bintu mvuga ndabizi. Iyo hari ikibazo mfitemo amahitamo menshi, haleluya, iyo hari ikibazo ngifitemo uwo nagisha inama n'uwamfasha, ntabwo ntabaza Yesu cyane. Ariko iyo abo bantu bose bananiwe, haleluya, sigaranye Yesu wenyine, nicyo gihe bikoreka. Imana yacu itugirire neza. Uyu mugore yari yagerageje byose, asanga nta kundi kuntu yabigenza, asigaranye Yesu wenyine. Agenda avuga ngo ni ugupfa no gukira. Agenda avuga ngo ibi bintu ngiye gukora nta nubwo byemewe, nta mugore uri mu mihango wemerewe kugera mu bagabo, nta nubwo yemerewe kugera aho abantu bari. Yegeranye utubaraga twose afite twa nyuma, adukoza kuri Yesu. Haleluya! Ndagira ngo mu misengere yawe uzinjirane uwo mutima, uvuge ngo Yesu niwe wenyine ntegereje, niwe mahitamo ya nyuma mfite. Icyo gihe nta nubwo umuntu aba agifite isoni. Imana yacu itugirire neza. Umudamu witwa Hana wo muri Samweli wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 9. Hana, muribuka neza ko igihe ajya guhaguruka bwa nyuma ajya gusenga, yarabanje arababara, mu maso ye biragaragara. Umugabo aramubwira ati: "Ariko se sinkurutira abana b'abahungu 10?" Ashobora kuba ayo magambo yari yamubwiye imyaka myinshi, kuko Hana ntabwo yari abuze urubyaro umwaka umwe. Haleluya! Umugabo we yajyaga agerageza kumuha amaturo menshi aruta aya mukeba we. Umugabo we yageragezaga kumukundwakaza kuruta Penina. Ashobora kuba mu myaka yabanje gukundwakazwa kwa Erukana kuri Hana kwaramunyuraga mu mutima, kukamwibagiza ko adafite abana. Haleluya! Ashobora kuba amaturo menshi yahabwaga yaramwibagizaga umubabaro wo kutagira abana. Ya myaka yose yatambutse Hana atarafata icyemezo cyo guhaguruka ngo agende wenyine. Yesu ashimwe. Ku murongo wa 9 haravuga ngo: "Nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari bari i Shilo." Umugabo we yaramaze kumubwira ya magambo meza nk'ayo yari asanzwe amubwira wenda imyaka yatambutse. Ngo nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari bari i Shilo. Kandi Eri umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka. Haleluya! Icyatumye iriya myaka itambuka ntabwo cyanditse muri Bibiliya, nicyo ntekereza. Hana yajyaga ahozwa, bigakunda agahozwa. Haleluya! Amagambo meza y'umugabo we yajyaga amugera ku mutima, ihumure rikaza mu buzima bwa Hana. Ahari akibwira nk'uko n'undi mugore yakwibwira, avuga ngo kuba ntabyaye ntacyo bitwaye, ibyo ari byo byose umugabo wanjye arankunda. Yesu ashimwe cyane. Bigaragara ko kwa Hana nta n'inzara yari ahari. Akongera akibwira ati kuba ntabyaye ntacyo bitwaye, ibyo byose dufite amafaranga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Nk'uko umuntu utabyaye umunsi ashobora kubwira ati ntacyo bitwaye, ufite amafaranga, nshobora no kwadopta, nshobora kuzana umwana nkamurera, ibyo ari byose umugabo wanjye arankunda, nta nicyo bintwaye. Ibyo ngibyo bituma ntacyo bigutwara, ibyo bituma ikibazo cyawe gisa nkaho ntacyo kigutwaye, bituma utabona Yesu. Yesu ashimwe cyane. Hano amaze kubirambirwa, amaze kurambirwa amagambo y'umugabo we Erukana, amaze kumva amaturo menshi ahabwa kuruta ya Penina atakimugera ku mutima, nicyo gihe yahagurutse. Haleluya! Ahaguruka wenyine, ajya gukora ku Mana ye. Yesu ashimwe cyane. Yesu nk'amahitamo yacu ya nyuma. Za bindi byose bakuryoheshaga nta hantu biba bikigukora. Haleluya! Kuko nta na rimwe bizagusimburira umwana. Amafaranga ntasimbura umwana. Amaturo menshi atahawe mukeba ntabwo asimbura cya kintu ushaka ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Twese niko tujya tumera, kuvuga ngo ibyo ari byo byose nubwo ntafite n'ibi, byibuze ahangaha hari ibyo mfite. Nagira ngo mbwire ko Imana ishobora kuguha n'ibyo ufite na bya bindi ushaka. Haleluya! Reka ibyo ufite ntibikwibagize ibyo urimo ushaka. Reka agahenge kamwe ntikakwibagize ko hari igihande kimwe Satani yakwibyemo. Abihumuriza, Yesu ashima, ngo byibuze mfite n'amafaranga. Haleluya! Hari ibibazo bidakemurwa n'amafaranga. Aya maturo menshi ntabwo yahaye Hana umwana. Gukundwa n'umugabo akamukundwakaza ntabwo byamuhaye gutwita. Ariko igitondo kimwe yahagurutse agasanga Imana nk'aho ariyo mahitamo yonyine afite. Haleluya! Uwo munsi haje itandukaniro. Hana nawe aratwita, agumana amaturo ye, agumana urukundo rw'umugabo we, ariko akikira n'umwana, izina ry'ubugumba riva ku buzima bwe. Haleluya! Nushaka Yesu nk'amahitamo ya nyuma, icyo kibazo kizakemuka. Ariko banza ubihirwe nacyo. Haleluya! Ntabwo tujya dushaka Yesu neza iyo bitatubihiye cyane. Oh, haleluya! Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo: "Abarushye n'abaremerewe nibaze bansange, ndabaruhura." Iyo utararemererwa, iyo bitarakurushya, ntabwo musanga wese. Umusanga igice, ugifite n'amahitamo yo gusubirayo, nk'uko bariya bagabo bari bafite amahitamo yo gusubira muri Egiputa. Haleluya! Icyampa ukamaramaza mu mutima wawe, ukamenya ko icyo kibazo nacyo Imana yagira icyo gikoraho, ukamenya ko ako gahenge ku ruhande rumwe kadahagije. Haleluya! Amen. Mu Kuva ibice 14, umurongo wa 21. Haleluya! Reka dusome niho twahageze. Ngo: Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati y'aho yari ari hahinduka ubutaka bw'umutsi. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati yaho yari ari hahinduka ubutaka bw'umutsi. Iyo dusomye iyi nkuru, tuba twumva ari nk'inkuru nziza y'ibitangaza, ariko tukumva isa nkaho yoroheje. Haleluya! Tukibagirwa igihe byabereyemo, uko byari bimeze. Hejuru yaho gatoya, Imana yarabanje ibwira Mose ngo nibarekere aho kugenda, basubire inyuma gatoya, bakambike mu butayu. Haleluya! Ngo hanyuma Farawo nabyumva, ngo azagira ngo bananiriwe mu butayu, ahagurukane vuba n'ingabo ze, aze abatere. Haleluya! Mu ngamba z'Imana, mu mikorere y'Imana, hari ibintu bimwe bitumvikana mu bwenge bwacu. Ni ukuvuga ngo Mose n'ingabo z'Abisiraheli bari bagize amahirwe yo gusiga Farawo umwanya muremure, ariko bigeze hagati, Imana iramubwira ngo: "Musubire inyuma gatoya, mwongere mukambike mu butayu." Haleluya! Mose nk'umuntu ufite ubwenge nk'uko nawe ubufite, wari gutekereza ngo: "Ariko si Imana nari ngize amahirwe, Farawo ndamucitse, hagati yanjye nawe harimo urugendo rurerure, none Imana irambwira ngo ninongere ngaruke inyuma." Hanyuma ngo nagaruke inyuma, Farawo ari bwibwire ko bananiwe mu butayu, aze n'ingabo zose baze kubatera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ibyo birabaye, déjà nabyo ntabwo byumvikana mu bwenge, ariko Mose arabikoze. Bagarutse inyuma, ni koko Farawo araza n'ingabo ze. Igihe bageze ku Nyanja Itukura, Farawo yari yatangiye guhinguka n'ingabo ze nyinshi cyane. Haleluya! Bibiliya iratubwira ngo mu mpande hari imisozi miremire ubwoko bwa Isirayeli butabasha kurira. Mwibuke ko harimo abagore n'abana, hari harimo n'amatungo. Bwari ubwoko bwahagurutse n'ibyabwo byose. Yesu ashimwe cyane! Imbere hari Inyanja Itukura. Bari mu kibazo kigaragara nk'ikidafite igisubizo, kigaragara nk'aho nta butabazi bwaboneka. Haleluya! Imana isaba Mose kurambura ukuboko hejuru y'inyanja, yari imusabye ibintu bitumvikana mu bwenge bw'umuntu. Ikindi, yari imusabye ibintu Mose atarabonana n'undi muntu na rimwe. Haleluya! Iyo tuzumva izi nkuru zo muri Bibiliya, kuko twazimenyereye, kuko tumaze iminsi tuzibwirizwa, twumva ntacyo zitwaye. Ariko byari bikomereye umugabo ufite ubwenge, uzengurutswe n'abandi bagabo batoroshye, kuko Israheli yari ifite abagabo batoroshye batekereza, bagiye bamugora inshuro nyinshi kugira ngo abageze n'aho ngaho. Hanyuma Mose agatinyuka, agahagarara imbere y'abo bantu, agakora ibintu bitarakorwa n'undi muntu n'umwe, akarambura ukuboko kwe n'inkoni ye hejuru y'amazi, ngo kugira ngo ayo mazi acikemo kabiri. Ese wowe wabyemera? Haleluya! Ntekereza ko impamvu Mose yumviye Imana 100% ataburanye, nuko nta yandi mahitamo yari afite. Haleluya! Abumvira Imana 100% bataburanye, Imana yabwira ngo nimutange, Imana yabwira ngo nimupfukame, Imana yabwira ngo nimuzamure amaboko, bakabikora bataburanye, ni abadafite andi mahirwe. Haleluya! Ni abafite Farawo inyuma yabo, ni abafite ibisozi batabasha kurira, ni abafite nta gisubizo, ibintu byose byararangiye, baragoswe impande zose. Icyo gihe wumvira Imana neza. Haleluya, haleluya! Mose akora ibintu bitabaho, inyanja irakunda icikamo kabiri. Dufite Imana ishobora byose, ariko iyo Mana ikeneye abantu bayishaka n'umutima wabo wose. Haleluya! Dufite Imana ishobora gukoresha inzira itigeze ikoresha ku wundi muntu, utaruvugana n'undi muntu. Haleluya! Utari. Utarumva no mu buhamya bw'abandi bantu, ariko ikakugirira neza. Igihe kimwe bageze kuri Yorodani, Imana yasabye Yosuwa ibintu bikomeye. Haleluya! Namba n'ibi bya Mose, abantu batarajyamo, yagombaga kurambura inkoni ye n'ukuboko kwe hejuru y'amazi, agacikamo kabiri. Ariko Imana yasabye Yosuwa ibintu bikomeye, iramubwira ngo nimugende. Kandi Yorodani ngo yari yuzuye, cyari igihe cy'isarura, amazi yose yuzuye. Haleluya! Ntiyamubwira ngo arambure, ntiyamubwira ngo akubitemo umwenda, ntiyamubwira ngo ahagurere hakurya abanze asenge. Iramubwira ngo amazi acyuzuye, ubwire abatambyi bikoreye isanduku y'isezerano binjiye, bahagarikemo ibirenge byabo. Haleluya! Mu mazi yuzuye, batazi n'uko biri bugende. Haleluya! Babikoze, bemeye gushyiramo ibirenge byabo, amazi akama muri ako kanya, inzira iraboneka. Yesu ashimwe cyane! Reka duhe Yesu icyubahiro. Kandi mbere y'uko ibyo ngibyo bikora, Imana yari yabwiye Yosuwa amagambo meza. Yari yamubwiye ngo uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli bose, kugira ngo bakwemere nk'uko bemeraga Mose. Haleluya! Imana ikongoreye ayo magambo, ikubwiye ngo yatangira kugukuza, wahita wibwira ngo ahari urabona promotion mu kazi, wahita wibwira ngo ahari cya kintu umaze iminsi usengera kigiye gukoreka. Ariko inzira z'Imana ziratangaje. Gutangira gukuzwa, haleluya, kwari ugukoreshwa ikigeragezo, ikibazo kitoroshye. Ka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya! Mu gutsinda Goriyati wawe niko kuririmbwa, niko guhabwa icyubahiro. Yosuwa mu kwemera gukora ikintu kitumvikana mu bwenge bw'abantu, niko gutangira gukuzwa. Haleluya! Yosuwa abwira abatambyi ngo nimuhagarikemo ibirenge byanyu, Yorodani icikamo kabiri. Haleluya! Ngo haruma neza, baratambuka hagati. Ubwo bwoko bwagendanaga na Yosuwa bwahise bwemera Yosuwa nk'umuntu udasanzwe. Amen, haleluya! Ntabwo Yosuwa yabikoraga gusa kubwo kumvira Imana, nuko nta yandi mahitamo yari afite. Haleluya! Wowe ugifite inzira nyinshi zo kugerageza, banza uzigerageze. Haleluya! Banza uzikoreshe, nizishira uzagaruke kuri Yesu. Haleluya! Kuko nibwo uzamushaka neza. Impamvu abantu bamwe basenga cyangwa se baterana rimwe na rimwe, ubundi bakareka, nuko baba bagifite ahantu henshi ho kujya, bafite ama invitation menshi, bafite n'amafaranga yo gukoresha ibindi bintu. Ariko iyo kujya mu rusengero ariyo option yonyine wasigaranye, nta teraniro na rimwe usiba. Haleluya, haleluya! Ndibuka mu buzima bwanjye hari imyaka muri 2003, 2002, 2001, kujya mu rusengero niyo sortie yonyine nari mfite. Yesu ashimwe cyane! Haleluya! Ubutumire bwo mu bandi bantu bwari bwararangiye, n'ububonetse gakeya udafite uburyo bwo kubujyamo, kuko nta mwenda wo kujya mu bukwe, nta n'itike yo kujya ahandi hantu. Amahitamo asigaye ni mu rusengero gusa, inshuti zisigaye ni izo mu rusengero gusa. Haleluya! Nazo mubonana mu rusengero gusa, nta nubwo wifuza ko ziza mu rugo, kuko nta ntebe zo kwicaraho, nta n'amazimana ahari. Yesu ashimwe cyane! Icyo gihe usenga Imana utisengesheje. Haleluya, haleluya! Ninde ugiye gushaka Imana, haleluya, nk'amahitamo ya nyuma, akamushaka atishakishije, atigirisha? Ka duhe Yesu icyubahiro! Iyo bimeze gutyo, Yesu araboneka, Yesu aragaragara. Iyo watanze ibyo wari ufite byose, iyo wahamagaye hose, iyo wagerageje byose bikanga, Yesu araseruka. Haleluya! Wa mugabo w'Abasiriya Namani wari urwaye ibibembe, igihe bamubwira kujya muri Yorodani kwibira, yarabanje atekereza ko bitajyanye, yibuka amazi y'iwabo asa neza. Ariko abesikoti baramwibutsa, baravuga ati wapfe kubigerageza. Ntekereza ko igihe yamanutse muri Yorodani, akemera kwibira rimwe, kabiri, gatatu, kugeza ku nshuro ya karindwi, yibutse ko ibyo ari byo amafaranga ye n'icyubahiro bitamukijije. Nk'umuntu ufite ubwenge, yari yaragerageje abaganga iwabo, yari yaragerageje imiti yose y'iwabo. Haleluya! Asanze nta kindi gisubizo asigaranye, aravuga ngo reka icyubahiro ngitereke hasi, mfe kwibira, nibire rimwe babirebe, nibire kugeza kuri karindwi. Haleluya! Umuntu ushaka Imana neza, mbabwiza ukuri, ni umuntu wigeze kuyishaka nta yandi mahirwe afite. Uyu munsi nta cyamvana mu nzu y'Imana. Haleluya! Kuko nigeze kwitoza kuyijyamo nta handi mfite. Uyu munsi n'amahitamo yo kujya ahandi abonetse, ndongera ngasubira hahandi, kuko naramubonye. Haleluya, haleluya! Arakomanga. Umwami w'abami ku muntu umushaka nk'amahitamo ya nyuma. Iyo umuntu akivuga ngo "Ntabwo nakwiyiriza kuko ndwaye igifu," nuko aba ugifite ibindi byamukiza. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo umuntu avuze ngo "Nishaka no gupfa mfi," aho ngaho Yesu aba agiye kuboneka. Haleluya! Igihe Esiteri yavuze ngo "Niba ari ugupfa ndapfa," Imana yavuganye n'umwami, imwemeza ko ikintu cyose Esiteri ari busabe ari bugihabwe. Amen. Reka dukure amaso yacu ku bantu, reka dushake Imana. Imana ikeneye abantu basenga. Haleluya! Ni inzira yonyine yadushyiriyeho yo gutsinda Satani, ni inzira yonyine yadushyiriyeho yo gutsinda ibibazo. Twebwe abizera, gukoresha ubwenge ni byiza mu gihe cy'ubwenge, ariko mu gihe cyo gushaka Imana, mu gihe ibindi bintu byananiranye, dushake Yesu nk'aho ari we mahitamo yonyine dufite. Iyo umuntu atarahaga ibyaha, agakiza aragakinisha. Ariko ibyaha byamubujije amahoro, bikamuzuzamo amadayimoni, akagambirira ntabibashe, agashaka kuva ku nzoga bikanga, agashaka kudasambana akanga, agasanga yasambanye, iyo aje kuri Yesu ntabwo akina. Yesu ashimwe. Uko niko Mariya Madarena byamugendekeye, yari indaya. Haleluya! Yesu niwe muntu wamushubije agaciro. Bibiliya iratubwira ngo yari yamwirukanyemo amadayimoni arindwi cyangwa arenze arindwi. Ba Petero, Yesu yari yarabavanye mu kuroba. Niyo mpamvu Yesu asubiye mu ijuru, bo basubiye kuroba. Ikindi, bari bafite n'imiryango bashobora gusubiramo, bari bafite abagore babo. Nubwo wenda bari gusubira nayo ikimwaro, ariko byibuze bari bafite ahantu basubira. Mariya Madarena ntiyari busubire mu buraya, ntiyari busubire mu buzima bubi yari yaragize. Imana, Yesu abamukuramo. Haleluya! Niyo mpamvu atigeze ava kumva ya Yesu. Haleluya! Niyo muntu wenyine wakomeje kwita Yesu umwami wanjye kandi Yesu yapfuye. Nta handi hantu yari afite ho kujya, aguma kuri Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu, igihe twamushatse ariwe amahitamo yonyine dufite, ntashobora kutureka. Cyangwa ukamushaka n'umutima wawe wose. Niba ari Samweri ushaka, uzamukikira. Haleluya! Afite byose mu kiganza cye, ariko arabiha abantu bamushaka z'ukuri. Amen. Afite gukiza indwara mu biganza bye, ariko arabiha abantu bamushatse by'ukuri, kuko abantu bamushatse by'ukuri ni nabo baba biteguye kumuha icyubahiro, ni nabo badafite isoni zo kuvuga ubuzima babanjemo. Hari abantu Yesu agirira neza, ariko bakaba bafite isoni zo kuvuga aho bari bari, bakaba badashobora kuvuga ko yabakuye mu byaha, bakaba badashobora kuvuga ko yabakuye mu bukene, bakaba mu cyubahiro bahagazemo uyu munsi batatinyuka kuvuga ko baburaraga, bakaba mu cyubahiro bahagazemo uyu munsi batatinyuka kuvuga ko bambara gusa. Haleluya! Ariko abo Yesu yatabaye, ariyo mahitamo yonyine basigaranye, barabivuga. Haleluya! Babibwira bose. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya! Nifuza ko wakuraho impamvu zose zakubuza gushaka Imana nk'aho ariyo mahirwe ya nyuma. Iyo umuntu ashaka Imana, iyo umuntu ashaka Yesu nk'aho ariyo mahirwe asigaranye, aratabaza. Haleluya! Arumvira. Iyo bamusabye kurambura ikiganza hejuru inyanja itukura, arabikora. Iyo bamusabye guhagarika ibirenge by'abatambyi muri Yorodani, arabikora. Haleluya! Iyo Yesu amusabye kujya gukaraba mu kidendezi kandi agihumye, arabikora. Yampumye Yesu yasize akondo, ntabwo yahise ihumuka ako kanya. Ni ukuvuga ngo nyuma yo gusigwa akondo yarakomeje igenda ikabakaba, igenda ihumye, ariko ijya gukora icyo Yesu yayisabye gukora. Haleluya! Hagati yo gusigwa akondo no gukira kwawe harimo kumvira Imana muri détail. Iyo duhawe amahirwe yo gusenga, bwoko bw'Imana, reka tujye tuyafatira hejuru. Haleluya! Turimo turinjira mu gihe gikomeye ubwo bizaba bitagishoboka gusengera hamwe. Nutirundamo imbaraga ziguhagije, nugira igihe uzakenera gusenga uri wenyine, ntabwo uzabibasha. Imana yacu itugirire neza. Haleluya! Dusenga neza iyo twarangije andi mahitamo yose dusigaranye, iyo dusigaranye Yesu wenyine. Iyo tugifite andi mahitamo, tuba tukiri kure yo gutabarwa n'Imana. Nagira ngo uwo twitegura kwinjira mu minsi yo gusenga. Ibyakoretse ubishyire ku ruhande. Haleluya. Ibitunganye ubishyire ku ruhande, amaso yawe uyahange Yesu. Amen. Amagambo meza ya Elukana uyashyire ku ruhande. Haleluya. Ibitambo byiza yaguhaga ubishyire ku ruhande. Wibuke ko ukwiriye gukikira Samweli kugira ngo igisuzuguro runaka kikuveho. Yesu ashimwe. Haleluya. Wibuke ko icyo gitangaza nikiboneka, izina ry'Imana zizarushaho guhabwa icyubahiro. Imirimo Samweli yakoreshejwe ni imirimo itari gukoreshwa undi muntu. Icyo gitangaza ntukijyane kure, kuko dutinda gusenga niko igitangaza cyacu kigirayo, ko tukigira andi mahitamo niko twikerereza mu butayu. Uru rugendo rw'imyaka 40 bamaze mu butayu barutewe n'abariya bagabo bari bafite andi mahitamo. Imana yararindiriye barapfa bose. Yesu ashimwe cyane. Bakizunguruka. Haleluya. Kugira amahitamo menshi bituma dukomeza kuzunguruka. Imana irategereza ikavuga ngo haraho Hortense navana amaso ku bantu, nayavana kuri kiriya, nayavana na hariya, nibwo nzagaragara mu buzima bwe. Urwo rugendo rwo kuvana amaso ku bantu, mara icyumweru ushaka umuntu runaka, nkamara ikindi ngerageza ibi ngibi, nkamara ikindi ngerageza, niko amezi atambuka, niko iminsi ishira, ntaragana mu nzira ingana mu by'Imana inshakira. Haleluya. Icyamukanyumva Yesu akakubera amahitamo yonyine usigaranye kuri icyo kibazo. Haleluya. Ukarekeraho kwihumuriza. Kuko iyo umuntu akihumuriza ntabwo asenga cyane, aravuga ati ariko ntacyo mbitwaye, akavuga ati ibibembe byanjye nshobora no kubikenyereraho ubuzima bugakomeza, ariko hari Imana ishobora kugukuraho ibyo bibembe. Haleluya. Hari Imana ishobora kugukikiza amahoro impande zose. Hari Imana yavuze ngo nimunshake. Haleluya. Hari Imana yavuze ngo nkunda abankunda ariko abanshakana umwete barambona. Haleluya. Hari Imana yavuze ngo nimukomange kugeza igihe urugi ruzafungukira. Haleluya. Wigume inyuma y'urugi rukinze, kandi hari ubushobozi, hari uburyo kuko urugi rwakinguka. Komeza ukomange, komeza usenge, usenge urusengero rwabitangaje, usenge rutanabitangaje. Haleluya. Haleluya. Bagiye gushaka Yesu nkaho ariyo mahitamo yonyine bafite. Amen. Ndakubona watabawe. Haleluya. Ndakubona umushakana umwete wose, ubuzima bwawe bwahindutse. Imana yacu tugire neza. Ese muziyiriza? Mu mategeko arimo atorwa harimo kuvuga ko nta guhatira abantu kwiyiriza. Ni ukuvuga ngo mu minsi iri imbere ntabwo tuzongera gutangaza kwiyiriza kuri za mikrofone. Tuzajya tuvuga ngo amasengesho mwibwirize. Haleluya. Imbere y'abantu nakubwira ngo niba utarwaye uziyirize, ariko turi twembi babiri nakubwira ngo niba unarwaye yirize nyine kugira ngo ukire. Dufite Imana ishobora byose. Uyu mugore wavaga amaraso yari yaragerageje abaganga bose, niko biri tubwira. Ibitarashobowe n'abantu, ibitarashobowe n'abaganga, dufite Imana ibishobora. Ni Imana y'ibitangaza, ni Imana ishobora byose, ni Imana itarigeze ihinduka, na n'uyu munsi iracyatabara abantu. Haleluya. Bayifitemo nk'amahitamo yonyine, iracyabatabarana n'uyu munsi. Rambirwa ubwo buzima bw'intege nkeya, urambirwa ubwo buzima bw'ibyaha, urambirwa ubwo buzima budahindutse, usange ya Mana itarobanura ku butoni. Niba hari abantu ibunaka yigeze kugirira neza, nawe yakugirira neza. Haleluya. Niba hari abantu yakijije ibyaha, nawe yabigukiza. Niba hari abantu Imana yahaye umunezero, nawe yawuguha. Haleluya. Niba hari abantu bikoreye ubuhamya Imana yatabaye, nawe yagutabara. Ndifuza kuba muri abo ngabo. Haleluya. Sinifuza kuba muri bariya bazengurutse mu butayu bakavuga ngo turacyafite n'amahirwe yo gusubira muri Egiputa, tugende duhakwe kuri Farawo, wenda duhake. Yesu ashimwe cyane. Reka tube muri aba ngaba badafite andi mahitamo yo gusubira inyuma. Ndagira ngo utekereze ku rugendo rwose umaze gukorana na Yesu, ku myaka mumaze mugendana. Ese uyu munsi nasubira inyuma nkajya hehe? Nabivamo nkajya mu bihe? Haleluya! Sinzi aho wowe ushobora kuba umaze imyaka mikeya, ariko maze imyaka myinshi ngendana nawe. Nabivamo nkajya mu bihe, nasubira inyuma mu bihe. Haleluya! Ndamara amajoro yo kumushaka. Nagira ngo ufatanye nanjye tumaramaze kumushaka. Ntabwo ahemba nabi. Haleluya! Kandi afite igisubizo cy'ibyo wibaza zose. Akura mu bukene. Haleluya! Akiza indwara, atanga amahoro, atanga abagore n'abagabo, atanga urubyaro. Nta kintu na kimwe adakoraho, nta kibazo na kimwe ufite adafitiye igisubizo. Ariko kura amaso ku mugabo wawe, uyakure ku bavandimwe bawe, kuko ntabwo azasangira icyubahiro na mukuru wawe na nyoko wanyu, aracyihariye wenyine. Nta nubwo azasangira icyubahiro n'umugabo wawe n'umugore wawe, aracyihariye wenyine. Nta nubwo azasangira icyubahiro na bosi wawe, nta nubwo azasangira icyubahiro na pasiteri wawe. Yesu ashimwe! Haleluya, haleluya! Igihe narwaje umwana kera, abantu bose nari nzi bashobora kumusengera baramusengeye. Hari umukozi w'Imana umwe nubaha, yaramuraranye mu gituza. Ni ukuvuga ngo umwana yarahweraga buri minota nka 15. Yaramuraranye mu gituza, amusengera amasengesho y'uburyo bwose, amunyarira, agira crise z'igicuri akamunyarira, aramusenga ijoro ryose, n'abandi b'ingenzi benshi bazunguruka, bucya umwana adakize. Hari igihe ikibazo cyawe ari icyo gusengerwa n'abandi bantu, Imana ikaguha umugisha. Hari igihe iyo wenda kuzamurwa n'Imana. Haleluya! Nk'uko Imana yabwiye Yosuwa ngo: "Uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'abantu bose." Ikibazo cyawe kibi cyawe wenyine. Haleluya! Yosuwa niwe wenyine wagombaga gutinyuka akabwira ubwoko ngo nimuhagarare mu mazi, kandi amazi acyuzuye. Icyo gihe rero byaguhindukiranye. Haleluya! Ni wowe wenyine wagerageje byose, wasengesheje hose, byose bifata ubusa. Si uko bariya abantu badafite imbaraga zo gusenga, si uko badafite amavuta yo kugukiza, ni uko Imana hari ahandi gushaka, kuko nawe ugomba kuzakiza abarwayi. Uzakiza abarwayi ryari? Ujya hamagara ibunaka. Haleluya! Uziyumvira ijwi ry'Imana ryari? Ukibaza abahanuzi b'ibunaka. Uzamenya inzira Imana igushakamo ryari? Ujya ufite abantu banza guhamagara. Haleluya! Imana iragushaka mwembi kugira ngo ikwibwirire, umenye ko Imana ibasha kuvuga. Haleluya! Imana iragushaka mwembi kugira ngo amadayimoni aniga abo mu nzu yawe, umenye ko ufite imbaraga zo kwirukana amadayimoni wenyine. Imana iragushaka mwembi kugira ngo usengeshe ahantu hose, usigare wowe ufite igisubizo cyo gukiza uwo mwana wawe, cyo kwikiza iyo ndwara ufite. Haleluya! Hari urwego rwo kurambikaho ibiganza, hari n'urwego rwo kwirwanaho. Maze gusanga byose bitagishobotse, sigarana nawe twembi twenyine. Haleluya! Abo bamusengeye bikanga, basengeraga abantu ibihumbi bagakira, birukanaga amadayimoni mu bantu, mbireba n'amaso yanjye. Ariko hari igihe Imana ibigushaka. Haleluya! Ab'Imana ishaka, haleluya, ab'Imana ifitanye nabo imigambi, haleluya, ab'Imana yifuza gukuza. Haleluya! Nta yindi nzira yo gukura, ni mu gukemura ikibazo, kuko iyo ukemuye ikibazo runaka, ubwoba burashira. Haleluya! Iyo hari ikibazo ukoranye n'Imana mwembi, kwizera kwawe kurazamuka. Yesu ashimwe cyane! Haleluya! Nta lift yo kwizera ibaho. Yesu ashimwe! Nakubwira amagambo meza, ariko icyo amagambo meza yagufasha ni uko wavuga ngo: "Imana yagiriye neza kanaka, nanjye yangirira neza." Uko kwizera uragufata kukabuka ukwawe. Hari ahantu twagendana nkaguha lift ku magambo yanjye, ariko hari ahantu ugera kwizera kwawe wenyine akaba ariko kugukiza. Yesu ashimwe cyane! Iyo duhana ubuhamya, iyo tuvuga ineza y'Imana, ni ukugira ngo bikuremere ibyiringiro muri wowe. Haleluya! Kaduhe Yesu icyubahiro. Haleluya! Arabikwiriye. Umwami w'abami arifuza kukugira neza udakererewe. Niyo mpamvu arimo akubwira aya magambo, kugira ngo ukure amaso ku bantu, kugira ngo mushake nk'aho ariyo mahitamo yonyine ufite. Amen. Afite imbaraga zo kutugirira neza twese, afite imbaraga zo kudukiza twese, afite ubushobozi bwo gukemura ibyo bibazo byose. Ariko nagira ngo nkubwire: reka kubera amahitamo yonyine usigaranye. Ese urabyemeye? Imana yacu ikugirire neza. Iyo Yesu ari we mahitamo yonyine dufite, nta nubwo tumuva iruhande. Tuzi neza ko ari we kubaho kwacu, tuzi neza ko ari we utuma dushinga, tuzi neza ko ari we utuma tubyuka, tuzi neza ko ari we uduhagaritse, tuzi neza ko turekuye gatoya ibyacu byarangira. Umuntu umeze gutyo ntashobora kuva kuri Yesu. Impamvu abantu bamujyaho bongera bamuvaho ni uko hari imbaraga runaka bizeye muri bo. Ariko igihe umuntu yigeze kugerageza imbaraga zose. Akagerageza inshuti n'abavandimwe, akagerageza abo yari azi bose, bikanga. Ntabwo ava kuri Yesu. Haleluya! Igihe yigeze kubaho agakoresha ubwenge bwose yari afite, bukarangira ntagire icyo butanga, ntabwo ava kuri Yesu. Amen. Nyuma ya Petero kurara aroba ntagire icyo afata, Yesu yamubwira ngo: "Nagura urushundura iburyo, urafata." Ntabwo yongeye kumuvaho. Haleluya! Kuko yari yarakoresha experience zose, yari yarayagerageza mu nararibonye zose afite. Ndagira ngo ushake Yesu utaragera nk'aho ngaho. Ugize ubwenge ukamushaka, washaka n'abantu, washaka n'ibintu, wakoresha n'ubwenge, ariko ukabikora ari ushyizeho amaso. Haleluya! Ntabwo wazatinda mu butayu, ntabwo wazatinda muri icyo kibazo. Imana yakwihesha icyubahiro mu buryo bukomeye mu buzima bwawe. Imana yacu ibagire neza. Tugiye gusenga Imana. Ndimo ndagutegura kugira ngo ukureho inzitizi zose z'amasengesho, kuko hari igihe umuntu asenga ku munwa, ariko mu mutima afite inzira igihumbi, afite inzira nyinshi yakoresha. Hari igihe asenga ku munwa avuga ngo: "Mana, ntabara," ariko agifite utundi tuyira twinshi yiciriye, avuga ngo: "Ibi ntibidacamo, ndakora n'ibi ngibi." Ariko wa mugore wakoze kuri Yesu, nta yandi mahitamo yari yasize inyuma. Abaganga bose yari yarabarangije, ubutunzi bwe bwose yari yarabutanze. Niyo mpamvu yamukozeho bigakunda. Ndagira ngo muri iki cyumweru cy'amasengesho twenda kwinjiramo, ushake Yesu n'umutima wawe wose, n'imbaraga zawe zose, n'ubwenge bwawe bwose. Ibitotsi ntibikubuze kumushaka, akazi ntikakubuze kumushaka, abantu ntibakubuze kumushaka. Iyo umuntu agifite amatelefoni ibihumbi ategereje, ntagira n'imbaraga zo gufunga na telefoni n'isaha n'imwe. Ariko iyo amatelefoni yose yayarangije, yayumvise, akaba azi ko icyamutabara ari telefoni yonyine ivuye mu ijuru, agira imbaraga zo gufunga telefoni, kuko azi ko iminsi yamaze atega amatwi telefoni nta gisubizo cyavuyemo. Impamvu uvuga ngo ntushobora kuyifunga, impamvu uvuga ngo ntushobora kwikingirana n'isaha, ni uko ugifite izindi solution nyinshi. Ariko nuzirangiza, tuzahurira imbere y'intebe y'Imana. Reka duhaguruke dusenga Imana. Ujye gusaba Imana imbaraga. Ibikureshya biguha ikindi gisubizo ni byinshi. Yewe, no gusohoka mu bintu tumenyereye nabyo ntibitworohera. Hari ubwo ubuti ntacyo bintwaye, n'ubundi ntibinyishe, n'ubundi bimbaranye imyaka. Hari n'aho ugera ukavuga ngo: "Ariko n'ubundi sinjye wa mbere, muri se ninjye jyenyine ufite iki kibazo? Hari n'abandi bakimaranye imyaka 10, hari n'abandi bakimaranye 20, bariya ni bariya, nawe uri wowe." Ushobora no kubwira ngo kwibwira ngo turi benshi, nk'uko aba bagabo bishyize hamwe ari benshi, bavuga ngo: "Reka twishakire umugaba adusubize muri Egiputa." Akenshi iyo ikibazo gisangiye n'abantu, iyo wikeneye, utuye muri karitsiye yituriyemo abakene n'abavandimwe bari abakene, ugera igihe ukumva ntacyo bitwaye. Ndetse wabarusha n'akenda kamwe, wabarusha n'ikindi, ukavuga uti: "Ntacyo bitwaye, nanjye ndabona ntacyo ntwaye." Uragitwaye, kuko umugambi w'Imana ku buzima bwawe si uwo nguwo. Imana ikeneye kwihesha icyubahiro mu buzima bwawe. Imana ikeneye ko Farawo ureba uwo munsi umaze imyaka ureba utazongera kumubona ukundi. Imana ikeneye kumara ubwo buretwa bwose umwanzi Satani yashyize mu buzima bwawe, kugira ngo ukorere Imana yawe ubohotse, kugira ngo ukorere Imana yawe wuzuye ubuhamya, kugira ngo ubuhamya bwawe buzakomeje benshi. Gutsinda kwawe ni igikoresho Imana izakoresha kugira ngo ikomeze abandi benshi bazaba bari mu kibazo nk'icyo watsinze. Iyo unesheje, uhinduka ibyirato by'Imana, uhinduka umuntu Imana yirata, uhinduka umuntu Imana ishobora gutunga agatoki ikavuga ngo: "Nimurebe kanaka." Uhinduka ibyirato mu bwami bw'Imana. Iyo unesheje, natwe abakurikiye Yesu utubera inkomezi. Iyo duhuye n'umuntu ufite ikibazo nk'icyawe, turavuga ngo: "Imana yatabaye kanaka, nawe yagutabara." Ndagira ngo Yesu akubere amahitamo yonyine usigaranye. Ntibiteye isoni kumuhamagara, ntibiteye isoni kumwambaza, ntibiteye isoni kuvuga ko dufite ibibazo, ntibiteye isoni kuvuga ko ari we wenyine dushaka ko yatubera igisubizo, ntibiteye isoni kuvuga ko twashakishije inama zose mu bantu ariko ntagire icyo tugeraho. Ntabwo biteye isoni kugana kuri uwo mwami kuko ashobora byose, nta kimunanira. Abaguseka ngo nawe urasenga bafite ibibazo biruta n'ibyawe. Ndagira ngo ube fiyeri, ugire ishema ko byibuze wowe wagannye ku mugabo ushobora byose. Abandi bagannye ku bantu bari limite, abandi bagannye ku bantu iyo umwuka bahumeka bavuyemo ibyabo biba birangiye. Nagira ngo ntugire isoni zo gushakira ku Mana, nk'uko uriya mugore uva amaraso atagize isoni, ntiyagize isoni z'icyo abantu bari buvuge. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Yesu amaze kuvumbura ibimubayeho, ngo abonye ko adahishwa, yikubita imbere yamubwira byose. Ndagira ngo ushake umwami wawe udafite isoni. Ntugire isoni zo kwitwa umurokore, ntugire isoni zo kumanuka ujya gusenga, ntugire isoni zo kugendana iyo Bibiliya kuko irimo ibisubizo byose, ntugire isoni zo kumushaka n'umutima wawe wose kuko byibuze ashobora byose, ategeka isi n'ijuru, isi n'ibiyuzuye n'ibye, ibyo dushaka byose abifite mu kiganza cye. Ndagira ngo musabe imbaraga, ndagira ngo mushake nk'aho ariwo mahitamo yonyine usigaranye, ndagira ngo mushake nk'aho nta handi hantu wajya, ndagira ngo urambirwe ibituma izina ry'Imana ridahabwa icyubahiro mu buzima bwawe, ndagira ngo urambirwe bya bintu byose bituma usuhuza umutima, bya bindi byose bituma izina ry'Imana yawe ritukwa, bya bindi byose bituma bakubaza ngo ariko Imana yawe irihe. Ushaka Imana nk'aho utigeze kuyishaka, ushaka utangirira ijoro. Zamura ijwi ryawe usaba imbaraga zo kutongera gukebaguza, zo kutongera kureba inyuma, zo kutongera kureba ku ruhande, zo kutongera kutagerageza mu bantu. Data tuguhaye icyubahiro, Data tugushyize hejuru, urabikwiriye mwami w'abami, ushobora byose. Uyu munsi turahagurutse mwami, dusize amagambo meza ya Elukana, dusize ibitambo byinshi yaduhaye kugira ngo tugutambire, dusize mwami amafaranga twahawe n'abandi kugira ngo abe ariyo dukoresha, tuje kugushaka mwami w'abami. Duhagurutse mwami dushaka we wenyine, duhagurutse nka Yosuwa tutazi uko twabigenza imbere ya Yorodani, duhagurutse nka Yosuwa tudafite ikindi gisubizo, duhagurutse nka Mose imbere y'inyanja itukura na Farawo inyuma, yewe n'imisozi izengurutse, n'abagabo benshi badukurikiye, n'abagore benshi n'abana benshi tutazi aho turi buganishe. Tuje kugushaka mwami we wenyine, tuje tudafite andi mahitamo, twagerageje byinshi ariko ntibyakunda. Tuje ku mwami kwakira izo mbaraga ziri budusunikire kugushaka. Reka izo mbaraga zimanukire abahungu n'abakobwa bawe, reka barambirwe ubuzima bwa kera, reka barambirwe ubuzima bushaje, reka abakobwa bawe mwami barambike iki gisuzuguriro cyo kutikikira Samweli wabo, cyo kutagira ijambo mu gihe cyo gutamba, cyo kutagira ijambo mwami igihe Penina yahagurutse akavuga. Reka Uwiteka Mana Nyiringabo bahaguruke basige ibyo byose, ibyo bihendo by'umwanzi Satani, ibyo bihendo by'isi, ibyo bihendo by'abajyanama badukerereza. Reka bahaguruke mwami bagushaka wowe wenyine, reka imbaraga zawe zimanukire itorero, zimanukire abahungu bawe n'abakobwa bawe, maze bagushake, maze baguhange amaso. Dukuye amaso mwami ku byo twayatindijeho, kubo twayatindijeho byatumye tuzenguruka imyaka myinshi, nyamara Kanani yari iri imbere yacu, byatumye dusubira inyuma tujya gushakira muri Egiputa, byatumye dusubira inyuma tujya gushakira ibisubizo mu byaha, byatumye dusubira inyuma tujya gushaka abajyanama batakebwe batakuzi, tujya kubashakiraho ubutabazi, byatumye dusubira inyuma bidukerereza kwinjira muri Kanani yacu. Iki cyumweru mwami turaje nk'ingabo z'Uwiteka, Iki cyumweru, Mwami, turaje nk'abakobwa n'abahungu badasubira inyuma. Iki cyumweru, Mwami, tuje tumaramaje kugushaka, tuje tukubwira ngo niwe wenyine twifuza, tuje tukubwira, Mwami, ngo niwe dushaka, tuje tukubwira ngo niwe wenyine wadutabara, tuje tukubwira ngo nta kindi gisubizo dufite, tuje tukubwira ngo twagerageje byose, twagerageje abaganga bose, twagerageje, Mwami, mu butunzi buke twari dufite, byose ntibyakoze. Mwami, tuje tugushaka, ni wowe wenyine ushobora byose, ni wowe wadukiza, ni wowe wadusubiza imyaka, Mwami, twapfushije ubusa, ni wowe wadusubiza, Mwami, iby'inzige n'akawungu byariye. Kagungu zatuririye byinshi, inzige zariye byinshi, uruzerero, Mwami, rwatwaye byinshi. Ariko iki cyumweru turaje, tuje twiringiye ko tuzakubona, kuko utarobanura ku butoni. Dusize icyubahiro hasi, dusize amagambo meza hasi, dusize ibyo inshuti byatubwiye, dusize ibyo abadukunda batubwiye, dusize kwihumuriza kose, tuje kubwira ko dufite ikibazo kandi tugukeneye nk'igisubizo, tuje kubwira ko dufite ibituzengurutse kandi tugukeneye nk'igisubizo, tuje kubwira ko tudafite igisubizo ariko ushobora kutubera igisubizo. Tuje kuzamura amajwi yacu, tuje gushyira amavi yacu hasi, tuje kuzamurira amaboko, tuje kukumvira, Mwami, muri détail. Icyo uzadusaba gukora cyose, ijwi ryawe tuzaryumva kandi tuzaryumvira, tuzagendera mu ntambwe zawe, kuko ahatari igisubizo tuba dukeneye kumva icyo uvuga gusa. Imbere y'Inyanja Itukura nta rindi jwi Mose yari akeneye. Ntiyari akeneye amajwi y'abagabo bagendana nawe, ntiyari akeneye amajwi y'abagore bagendana nawe, ntiyari akeneye, Mwami, expérience za kera, ntiyari akeneye, Mwami, ibyo bitangaza wakoreye muri Egiputa, kuko ntabwo byari guca Inyanja Itukuramo kabiri. Yari akeneye solution nshya, yari akeneye ijwi rishyashya rigendanye n'icyo kibazo gishya. Iryo ni ryo dukeneye, Mwami w'abami. Turambitse expérience hasi, turambitse, Mwami, ibyo wakoze hasi. Dukeneye ijwi rishya, dukeneye umuyoboro mushya, dukeneye kukumva bundi bushya, kuko iki kibazo, Mwami, gitandukanye n'ibyo wakemuye, gitandukanye n'ibyo wakoze. Dukeneye kukwiyumvura, niyo mpamvu tuje kugushaka, tutagushakana n'ibintu, tutagushakana n'abantu, tugushaka wowe wenyine. Twambaye imbaraga nshya, duhagurutse mu mbaraga nshya, duhagurutse tumara amaji, dukuye amatwi n'amaso ku bantu, turashaka wowe. Icyo uzavuga nicyo tuzakora, icyo uzatwongorera tuzi neza ko aricyo kizadukiza. Nitugukoraho, ikibazo cy'imyaka 12 kizarangira. Nitugukoraho, igisuzuguro cy'imyaka myinshi cyo kuzerera mu butayu kizatuvaho. Nitugukoraho, uzatangira kudukuza mu maso yabo tugendana nabo, nk'uko wakujije Yosuwa. Yari ari kumwe n'abagabo benshi babatware muri Israheli, yari ari kumwe n'abagabo benshi bamurusha ubupfura, bamurusha amashuri, bamurusha kuvuka mu miryango izwi. Yari ari kumwe n'abagabo, Mwami, washoboraga gutoranyamo bagasimbura Mose. Yari afite igisuzuguriro cyo kuba atari wari ukwiriye kuba yayobora ubwo bwoko, ariko uramubwira ngo uratangira kumukuza mu maso yawe bagendana. Ko niko tugutegereje, ko niko tuguhanze amaso, tuyakura ku bindi bintu byose. Reka aba bahungu bawe n'abakobwa bawe bajye kwinjira mu bihe byo gusenga, bahabwe imbaraga, bahabwe imbaraga zo kugira ibyo biyima byabafataga umwanya, byabarangazaga. Bahabwe imbaraga, Mwami, zo gukura amaso n'amatwi ku bantu, babihange wowe wenyine, kuko ushobora byose. Ndagushimira ko udukunda, ndagushimira ko imigambi yawe kuri twebwe ari myiza. Suka inzara n'inyota mu mitima y'abana bawe kugira ngo bagushake uko bikwiriye. Reka kudakikira Samweli wabo bibaremerere, basige Rukana n'amaturo ye, basige imihango imenyerewe, bagushake bundi bushya, bagupfukamira ari bonyine, bakuzamurira amaboko ari bonyine, bihererane nawe ari bonyine. Bavugane nawe. Bakura amaso ku bantu, basohoke mu kivunge, basige hasi ubutesi, basige hasi umuteto. Bagushake Mwami. Hana yahagurutse wenyine adategereje ko Elukana amuherekeza, adategereje ko igihe cyagenwe n'amategeko kigera, adategereje ko abandi Mwami batamba mu gihe cyagenwe, adategereje Mwami cya gihe cyashyizweho n'amategeko, adategereje amatangazo y'abantu. Reka abahungu bawe n'abakobwa bawe tugushake, kuko uriho kandi uraboneka kandi urakora. Imbaraga zawe uko zari ziri na n'uyu munsi niko zikiri. Tuguhaye icyubahiro Mwami w'abami, uri Imana iriho, uri Imana ikora, uri Imana itananirwa. Hagurutsa abakobwa bawe, hagurutsa abahungu bawe, bazamanukane ku kanunga gasumba utundi, bazamanukane ubuhamya mu cyumba cyo hejuru, bazamanuke buzuye imbaraga, bazamanuke bahindutse ibirimi by'umuriro, bazamanuke Mwami batwika, bakongora, batakirindiriye Satani, batakiri abo gukinishwa, batakiri abo kugenzwa uko bashaka, batakiri abo kuzungurutswa mu butayu, batakirindiriye ya Satani n'ingabo ze. Bazamanuke baka, bazamanuke barabagirana, bazamanuke bagaragaza icyubahiro cyawe, bazamanuke buzuye imbaraga zihindura ibintu, bazamanuke buzuye imbaraga zikiza, maze aho bazagera hose ibintu bizahinduke. Tuguhaye icyubahiro Papa, turagushimira kuri Imana yacu, turagushimira ko udukunda, turagushimira ko imigambi yawe kuri twebwe ari myiza. Mwuka Wera tuguhaye icyubahiro.